Nongereye mbaye ikaze muri gahunda z'amakuru yacu mbabwire ko amenyekanye igihugu Tshisekedi wari waraburi wirengero aherereyemo Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo aherereye I Bruxelles mu Bubiligi nk'uko amakuru ava muri Presidence ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo abivuga M4.cd yatangaje kuri iki cyumweru saa 11 nimwe tugera kuri 5 aribwo Tshisekedi yageze ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Njili mbere yo gufata rutemikirerekeza I Bruxelles mu Bubiligi mu ruzinduko rwihariye uwo munsi radio na televiziyo y'Ububiligi yatangaje ko perezida wa RDC yaje Kigali mbere yo kuvuguruza iyo nkuru nkuko twabigarutse ku munsi w'ejo muvugizi wa Tshisekedi Tina Salama icyo gihe yahakanye ko Tshisekedi yaje Kigali avuga ko yagiye mu mahanga mu ruzinduko rujyanye na dosiye zihutirwa zijyanye n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo abantu benshi barakomeje kuyabibaza ati se yaba yarageze Kigali ntagaragare nuko abandi bakuru b'ibihugu na za guverinoma bagiye bagaragara mu muhango wo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 30 gusa iyi radio na televiziyo RTBF yo mu gihugu cy'Ububiligi imaje kuvuguruza iyo nkuru ivuga yuko atigeze agera I Kigali ariko nanone ntiyavuga yuko yagiye mu Bubiligi gusa byaje kwemezwa rero n'umuvugizi wa Bwana Tshisekedi Tshilombo Tina Salama nkuko tubikesha Presidence ya Congo hanyuma mu makuru yandi akomeje kugenda avugwa mbabwire ko tariki ya 9 mata umunsi ingabo z'Ubufaransa ziterana na abatutsi zigahungisha abanyaburayi tariki ya 9 mata mwaka wa 1994 leta bicanye yakomeje mugambi wayo mubisha wo gutsemba abatutsi hirya no hino mu gihugu inyandiko kandi ikabigaragaza hamwe mu hantu hashoboye kumenyekana hici watutsi tariki ya 9 mata mwaka wa 1994 ingabo z'Abafaransa baje mu cyo bise operation Amarisi zateranye abatutsi mu maboko y'abicanyi tariki ya 9 mata nibwo icyo abafaransa bise operation Amarisi yatangiye mu Rwanda kugera ku itariki ya 12 mata igisobanuro cy'iyo operation kwari gucyura abafaransa n'abanyamahanga bari mu Rwanda iyo operation yabaye igihe abantu bicwaga cyane muri Kigali n'andi henshi mu gihugu bicwa n'abasirikare n'interahamwe izo ngabo z'abafaransa zarebaga abicwaga nyamara kandi ntibigeze babatabara barabaretse baricwa bikomereza rero gucyura bene wabo abafaransa ntibashatse gutabara kugira ngo bagari kubwicanyi bwakorerwaga mu maso yabo cyane cyane ku kibuga cy'indege cya Kanombe basize benshi babasigira interahamwe abatutsi bari bashoboye kandi kurira mu maboko mu modoka z'abasirikare b'abafaransa zacyuraga abanyamahanga ariko bagera kuri bariyeri bakabakuramo bakabicira imbere y'ingabo z'abafaransa imiryango yarimo abashakanye hagati y'umufaransa n'umunyarwanda barabatandukanije abanze gutandukana barabasiga mu marira menshi cyane abagore bashakanye n'abanyarwanda n'abafaransa basabye ko ababo bashakanye n'abantu babo babatwara baranga bakozi b'ambasade kandi b'ufaransa cyane cyane abatutsi barasigaye abenshi barishwe nyamara ambasade y'Ubufaransa yafunguriye imiryango yayo umuryango wahoze ari perezida abari mu mutwe w'abicanyi bashyizweho na leta yariho ibyegera bya Habyarimana byari ku isonga ry'akazu abatutsi kandi bageragezaga kurira urukuta rwa ambasade y'Ubufaransa barakubitwaga bakabasubiza inyuma interahamwe zirabica abakozi bo mu nzu yareraga imfubyi cyangwa se cyitwa Fernand Saint Agathe yari yagata kanziga umugore wa Byarimana barabatwaye ariko ubufaransa bwima ubuhungiro abana banya kwigendera ministre w'intebe Agathe Uwiringiyimana wari umaze iminsi ibiri yishwe n'abasirikare b'u Rwanda bayobowe na Major Bernard Ntuyahaga icyemezo cyo gucyura abafaransa cyafashwe indege ya Byarimana ikimara guhanurwa cyangwa se iminsi ibiri yakurikiyeho icyo cyemezo cyafashwe n'abanyepolitiki bashakaga guha ingufu ingabo z'u Rwanda zari ku rugamba uwo munsi muryango wa Byarimana kandi n'abandi baheza ngoni buriye indege z'abafaransa bajyanwa I Bangui muri Centrafrica bakomereza I Paris mu Faransa mu ntagondwa z'abajenosideri batwawe n'ingabo z'abafaransa harimo Fersian Kabuga wabaye umushoramari wa jenoside na Ferdinand Nahimana wabaye umuterambaraga cyangwa se umuterankunga wa jenoside bombi bari mu bashinze RTRM yakoreshejwe mu kwamamaza ibikorwa bya jenoside ishyirwaho rya guverinoma y'abicanyi yari iyobowe na Kambanda mu gitondo cy'itariki ya 8 z'ukwezi kwa kane bagosora yakoranije abayobozi bagizeho tupawa
kugira ngo bashyireho guverinoma bose bavaga mu mashyaka yabaheza nguni ishyirwaho ry'iyo guverinoma ryabereye muri ambasade y'Abafaransa. MLND yari ihagarariwe na Matayo Ngirumpatse, Edouard Karemera, Vice Perezida we na Joseph Nzirorera. Umunyamabanga mukuru wa MDR ihagarariwe na Frodouard Karamira, Donati Murego. Payeri ihagarariwe na Justin Mugenzi, Agnes Ntamabyariro. PSD yari ihagarariwe na François Ndungutse na Yacente Nsengiyumva Rafiki. PDC yari ihagarariwe na Jean-Marie Vianney Sibomana, Celestin Kabanda ndetse na Gaspar Humuriza. MLND yashyizeho Dr. Theodore Sindikubwabo nka Perezida wa Repubulika. Bagosora nawe ashyiraho Jean Kambanda ku mwanya wa Minisitiri w'Intebe. Iyo guverinoma kandi yari ifite gahunda imwe gusa: gutanga umurongo w'uko Jenoside igomba gukorwa mu gihugu hose, gutanga intwaro, gukangurira abaturage gukora Jenoside ndetse no kuyisobanura mu mahanga. Abatutsi biciwe kuri Paruwasi Gatolika yitiriwe Mutagatifu Vicente na Paroti y'Igikondo muri Kigali tariki ya 9 Mata mwaka wa 1994, Interahamwe n'abasirikare barindaga Habyarimana bishe Abatutsi bari bahungiye kuri Paruwasi Gatolika yitiriwe Mutagatifu Vicente Paroti y'Igikondo bageraga kuri 500. Kuri uwo munsi kandi ingabo za Roni ziboneye ubwicanyi bwakorewe Abatutsi biganjemo abana muri Kiliziya ya Gikondo. Iyo uwo munsi rero kandi ni nabwo abasirikare ba leta batwitse Abatutsi bari bahungiye mu mudugudu wa Nyakabanda ya kabiri munsi ya hoteli ya Baoba. Ikinyamakuru cy'Abafaransa Liberation nicyo cya mbere cyise ubwo bwicanyi Jenoside mu nyandiko yanditswe n'umunyamakuru Philippe Sepi wari mu Rwanda igihe cya Jenoside. Abatutsi bakomeje kwicwa ahantu hanyuranye mu gihugu muri Kibungo, Kigali, Ruhengeri na Kibuye. Kuri uyu munsi kandi Abatutsi bari bahungiye ku misozi ya Murama, Murundi, Mwiri, Nyamirama na Kabare mu karere ka Kayonza, kimwe n'abari bahungiye kuri Paruwasi Gatolika ya Kabuye, umurenge wa Jabana mu karere ka Gasabo. Barishwe Interahamwe zishe Abatutsi muri segiteri Nyagatare ya mbere mu karere ka Nyagatare ndetse n'abari bahungiye kuri Paruwasi Zaza muri Kibungo aho guhera ku itariki ya 9. Ubwo bwicanyi kandi bwarakomeje, ababarirwa hagati ya 500 barishwe. Guhera tariki ya 9 Mata, Interahamwe zatangiye kandi kwica Abatutsi bari bahungiye Ikiramuruzi mu karere ka Gatsibo hamwe n'abari bahungiye ku musozi wa Nyamagumba muri komine Mabanza muri prefecture ya Kibuye. Mu minsi yakurikiyeho hishwe abarenga 12,000. Kuri uyu munsi nanone kandi hishwe Abatutsi bari bahungiye Inyabikenke ku biro byahoze ari by'umurenge wa Karama muri Bumbogo ndetse n'ahandi hantu hatandukanye harimo Icyabingo muri prefecture ya Ruhengeri, muri centre y'ubucuruzi ya Karamano muri Mataba mu karere ka Gakenke, ku rusengero rw'Abatista rwa Rusiza muri Kabumba, prefecture ya Gisenyi, muri Kiliziya ya Nyundo no mu nkengero zayo ndetse no muri maternité ya Nyundo muri prefecture ya Gisenyi ubu mu karere ka Rubavu. Ahitwa muri Kivuruga muri komine Cyabingo hari huzuye abasirikare batangiraga Abatutsi bageragezaga guhunga. Uretse aho kuri bariyeri kandi Abatutsi biciwe Icyabingo na Busengo, Interahamwe zabishe zazaga rero kuri kaburimbo ahitwa kuri Mukinga, zifite rero ibiganza byabo zamaze kwica, zigakomereza rero irwaza muri ya komine Rondo kwica abandi nkuko byagiye bigarukwaho. Ubwicanyi bwibasiye Abatutsi bwarakomeje hirya no hino mu gihugu bukorwa kimwe, ni ukuvuga uwitwa Umututsi wese yishwe, abenshi rero bishwe bahunga kuri itariki kandi abenshi biciwe mu nsengero na Kiliziya kuko abantu bibeshyaga ko bashobora kuharokokera.